Mukurikirana umunsi ku munsi. Mwibutse ko buri munsi hano tukugezaho agafilime keza karimo inkuru buri muntu, buri Munyarwanda, buri mukunzi wa filime aba akwiye kumenya. Uyu munsi rero tugiye kugaruka ku gafilime gateye gutya. Ni agafilime gakinwe mu buryo bwa drama movies. Aka gafilime rero kacu gatangira dufite umuhungu n'umukobwa, aho baba baza babazanya bati: "Ese umugabo wawe ntabwo azi ko uri hano?" Umugore nawe agasubiza umuhungu ati: "Oya rwose, ntabyo azi, ntabwo azi ahantu naparitse." Muri ako kanya rero.